Yesu ashimwe. Reka dushime Imana ko ubuntu bwayo butangaje kandi gumye kuduha amahirwe meza yo kwiga ijambo ryayo. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Dufite umugisha uko twatangiye ibyigisho bivuga inama y'agakiza kandi n'umugambi mwiza w'Imana kugira ngo twumve ibi bintu. Twabitangiye mu itangiriro ngo abakora ibyigisho byagiye bikurikirana uko tugenda tubibona ibyigisho bigiye bitandukanye, umwana w'ikirara, indwara cyangwa se indwara ikomeye cyangwa icyorezo cyabone mu muti n'ibindi byigisho bitandukanye. Kandi n'uyu munsi dufite indi nsanganyamatsiko tugiye kuganira. Munyemerere tubanze dusenge kandi nifuza cyane kuza kuri iki cyigisho ko kiratugira umumaro cyane. Mwami Yesu, turi imbere yawe, imitima yacu iragukeneye cyane. Duciye bugufi ngo tubabarire ko turi abanyabyaha. Tugirire neza ko usanzwe uri neza, udusobanurire ibi bintu. Kandi imitima yacu igusonzeye ni ukuri uhaza ubuntu bwawe. Tuje uko turi, tuve imbere yawe utwujuje ubuntu bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Umusanganyamatsiko y'icyigisho cy'uyu munsi kivuga ngo gukurwa mu rwobo rw'amoko, ubusambanyi n'amadini. Ni ibintu bitatu tugiye kureba. Gukurwa mu rwobo rw'amoko, ubusambanyi n'amadini. Twabonye ikintu gikomeye mu itangiriro kuko turi mu murongo w'itangiriro 3:15. Iki kintu nagira ngo abigishwa nyakuri bongere bagitekerezeho. Twabonye ko itangiriro 3:15, reka tuhahere iryo somo cyane ko dufite isanganyamatsiko y'ibyigisho bitangaje bishingire mu itangiriro byerekana ko nagakiza Imana yazanye umunyabyaha abatuye isi bakeneye kugasobanukirwa. Yesu ashimwe cyane. Kandi uyu mugambi w'Imana ugomba kugirwa mu mutima w'umuntu wari we wese. Twabonye amagambo Imana yavuze nkuko tuyasoma mu itangiriro 3:15. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruza gukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsitsino. Iri somo nkuko mu nsanganyamatsiko y'ibyigisho twiga tubona ko ruwa rwango ari urukundo. Kandi mu butumwa bwa marayika wa mbere Imana yifuza gusobanura umunyabyaha wese urukundo imukunda, none umuntu akarwanga ariko aruzi. Ndashima Imana yuko mu buryo bwayo izakora ibishoboka byose ku buryo umuntu wifuza kujya mu ijuru atazaribura. Hari ikintu gikomeye cyane mu bigishwa ba Yesu. Usibye Yuda wari wifitiye ingorane yo kudatekereza kuzajya mu ijuru, ariko abandi bigishwa bose bari abanyabyaha kimwe natwe. Imana itugira neza mu byigisho biri imbere. Gisho tuzakirebaho turebe muri 12. Yesu yarabagoragoje, hari harimo ba Petero bahubuka, hari harimo ba Yohana b'abanyamahane, ariko abo bantu bose bafite imico itandukanye. Yesu yabatwaye neza kugeza bamenye urukundo rwe kandi bararwizera. Niyo mpamvu mu itangiriro 3:15 Imana yifuzaga yuko umunyabyaha wese utuye mu isi asobanukirwa n'urukundo imukunda, kandi nibyo yifuje, kandi nibyo twifuriza, kandi nibyo yifuriza buri wese. Niyo mpamvu muri ibi byigisho bivuga ibintu by'inama y'agakiza twahawe ngo gukurwa mu rwobo rw'amoko, ubusambanyi n'amadini. Ibi ni ibintu bikomeye koko uyu munsi wa none. Abantu bari mu rwobo rw'amoko. Tujye kwisoma byanditswe byera. Abantu bakaba mu rwobo rw'ubusambanyi, abantu bakaba mu rwobo rw'amadini. Ku buryo umuntu uramubwira iby'agakiza ukamusobanurira se bimeze bite, akahita kwereka ko idini ye ari ifite ukuri kurenza indi. Iyi ni gahunda y'umwanzi. Njya nibaza mu ijuru ni irihe dini rizabayo? Ntaryo. Nta dini rizaba mu ijuru. Niyo mpamvu abatuye isi bakeneye kumenyeshwa inzira y'agakiza ibonekerwa mu ijambo ry'Imana. Nta bantu bakeneye kubwirwa amadini. Oya, ntabwo tuvuze ko amadini ari mabi. Agashoro nyinshi abantu azayobya abantu. Koko hari umurongo ijuru ritanga
noneho Satani mu minsi iheruka azifashisha amadini, azifashisha iyobokamana ripfuye, nk'uko tuzabibona mu kindi cyigisho nitugirwa umugisha kizatambuka imbere. Kubera yuko uyu munsi wa none abanyamadini, kubera gukoreshwa na Satani, nibo Satani bizamufasha kugira ngo ayobye abantu. Uyu munsi twifuje kugira ngo tumenye rero kuki umuntu yakuye mu rwobo rw'amoko agakurwa mu busambanyi n'ingengabitekerezo cyangwa se n'imyumvire y'amadini yari afite muri we. Tanyo 15 uru rukundo rero yararusobanukiwe, ibi bintu byose bijugunya hasi. Turabira mu nsanganyamatsiko y'ubutumwa bwiza. Nababwiye ko ubutumwa bwiza uko ari bune wiriya n'imibereho ya Yesu. Haleluya. Kandi nababwiye ko urugendo rwose rwa Yesu rwishyurwaga ikisi, nta mafaranga rwishyurwaga, ahubwo umunyabyaha, aho urugendo rwose rwa Yesu rwishyuriraga umunyabyaha ikiguzi cy'icyaha yabaga afite. Haleluya. Niyo mpamvu nababwiye amagambo akomeye cyangwa se n'ibirayire bigaragaza ngo iyo Yesu yajyaga ahantu habaga hari umuntu ugenderewe. Twabonye amagambo akomeye ko yajyaga i Samariya, nkuko tugiye kura muri iki cyigisho. Hari umusamariya bagiye guhura ku iriba, nkuko tugiye kumureba. Rero mu nsanganyamatsiko y'inama y'agakiza, tugiye gusobanukirwa cyangwa se twiga buri munsi muri ibi byigisho akamaro ko gukora urugendo ka Kristo. Iyo akoraga urugendo aje mu mutima wawe agasiga hari ikineshetse, yakongera yakora urugendo kikanesheka, nk'uko yakoraga urugendo agiye kwa Zakayo agasiga Zakayo, Yesu yemeye kuri ari we. Nimwumva ko urugendo rwa Yesu rwose rwabaga rufite icyo rusobanuye. Tugiye kureba icyigisho mu nsanganyamatsiko turi bubone muri Yohana igice cya 4, kandi asaba umwuka w'Imana kugira ngo ibintu aze kubyumvikanisha cyane ko buriya ubu butumwa bwiza buratangaje. Ubundi ni imico y'Imana. Ubutumwa bwiza uko tubusoma Matayo, Mariko, Luka na Yohana ni ukwandika ku mico y'Imana uko yari ibayeho. Ni Imana y'inyembabazi, ni Imana y'inyarukundo, ni Imana waciye agacibwa akajugunywa kure ijya kumushaka, ni Imana udakora ibyo kugira ngo uwo ugikoreye iki. Oya, twabonye icyigisho cy'umwana w'ikiraro ko byagenze, yaje avuga amagambo avuga ati hari naracume sindi bwemerwe, asanga umubyeyi ahubwo nta n'umwanya afite wo kumva ibyo bintu. N'ubu tugiye kureba mu nsanganyamatsiko kuvuga ngo ese ushobora kuba ufite impungenge y'uko warokojwe n'amoko? Ese ufite impungenge y'uko warokojwe n'ubusambanyi? Ese ufite impungenge y'amadini? Uyu munsi Imana itugire neza dusobanukirwe n'icyigisho, kandi nkwifuza kugikurikira kugira gishoje kugira ngo tuze kubonamo ubusobanuro nyakuri. Yohana igice cya 4. Yesu avugana n'umusamariyakazi. Muri iki cyigisho nifuje kugira ngo mbere ko twinjira mu cyigisho cyo kugira ngo tuganire iby'uyu musamariya, ubundi abasamariya bakomoka he? Amateka ya Bibiliya tuba dukeneye kugira ngo natwe tuyamenye, adusobanurire neza n'impamvu yabyo. Amateka y'abasamariya akomoka hehe? Tumaze tumenye amateka y'abasamariya mu ncamake. Ubundi ishyanga ry'Abisirayeli ryari rigizwe n'imiryango 12, nkuko tubona mu byanditswe byera. Iyi miryango 12 bamaze kuva mu Egiputa bageze i Kanani. Nusoma muri Yosuwa uzabona uburyo Yosuwa yagiye abaha gakondo zabo. Iyo usomye Bibiliya rero kugaragariza yuko igihe cyaje kugera ku ngoma y'umwami Dawidi amaze gutanga, asimburwa n'umuhungu we bitaga Salomo. Turimo turashaka kumenya ngo umusamariya amateka ni ayahe. Nitumenya amateka y'umusamariya tujya mu cyigisho ndetse tucyumva. Ndabamenyesha yuko amateka agaragaza yuko igihe Dawidi yaramaze gutanga, umuhungu we Salomo yaramusimbuye. Ariko Bibiliya igaragaza ko Salomo mu itangira ry'ubwami bwe yabayeho neza kandi abaho yubaha Uwiteka nk'uko tubisoma mu byanditswe byera. Ariko bavandimwe, byageze hagati Salomo atuwiteka areka gukora inshingano Imana yaramuhamagariye. Yibagirwa ko uburinzi no kumenyekana n'ubwami yabihawe n'Imana. Bigera ku rwego rero Salomo atangiye kwifatanya n'amahanga, kandi ikimenyetso cyo kwifatanya nabo atangira gushaka abagore benshi, kandi ijambo ry'Imana ritarabyemeraga.
byashoje Salomo kubera gushaka abagore benshi, ibigirwamana byose by'abo bagore byose babizana mu gihugu cya Israheli. Ndagira ngo iki mucyumve neza, dusobanukirwe urwobo Imana yifuza kudukuramo. Ndabizi neza ko abaduteze amatwi ntabwo nzi urwobo uherereyemo. Niba uri mu rw'amoko, undi ari mu rw'ubusambanyi. Niba uri mu rw'umusambanyi, undi yokojwe n'amadini. Niba uri mu madini, undi ari mu zindi ngeso runaka. Urwobo rwose waba urimo, ndifuza cyane ngo Mwuka Wera gusure kandi agakwereka ko Yesu yaje hafi yawe kugira ngo agukure muri urwo rwobo. Salomo rero muri uko gushaka abagore benshi byamubereye imbogamizi cyane, kuko byaje gutuma muri Israheli habaho ikibazo gikomeye cyane. Amaze gutanga, bisoza ubwami bwe bucitsemo kabiri, cyangwa se Abisirayeli bacitsemo kabiri. Ibintu birakomeye cyane, kuko Abisirayeli bahuye n'ikibazo gikomeye cyane muri iki gihe, ku buryo byateye imbogamizi cyane, kugera ku rwego imiryango ibiri, uwa Yuda n'uwa Benjamini ujya mu majyepfo, indi miryango 10 isigaye isigara mu majyaruguru. So ibyanditswe byera bigaragaza yuko mu gitabo cya kabiri cyo ku Ngoma igice cya 10 harandika ngo umurongo wa mbere, Rehobowamu agishekemu kuko ari Abisirayeli bose bari bagiye kumwimikira. Uyu ni umwami wasusimbura Salomo ku ngoma, yakoze ibyangwa n'Uwiteka maze asoma igice cyose. Muzabona ukuntu igihe kugisha inama abasaza, yahamagaye abasaza bagisha inama, arabaza ati nzayobora gute Israheli? Kuko abantu bamubaje bati ko se dutwaje igitugu agashyiraho imisoro ikabije cyane tukamubura tw'igihe kirekire, tuzabigenze dute? Abaha iminsi 3 kugira ngo abasubize. Aya ni amateka ndimo basubiramo kugira ngo twinjire mu cyigisho cyo muri hano cya 4. Byashoje abasaza bavuga bati rero wowe oroshye ingoyi, kandi iyi misoro iyi washyizeho iso yashyizeho yikureho, abantu batuzakuyoboka. Hari karangije hindukira abasore babanye nabo bagisha inama, kuko ibyanditswe byera bigaragaza, iki gice cyose muzagisome. Ariko byashoje ashyize mu bikorwa inama z'abasore, birangira Israheli icitsemo imigabane 2, imiryango 2 ijya mu majyepfo, uwa Benjamini n'uwa Yuda, indi miryango yose isigara mu majyaruguru. Yesu gitabo cy'abakurambere cy'abahanuzi n'abami kigaragaza ukuntu ku cyigisho cya 23 n'igisho cya 24 kigaragaza ukuntu habaye amakimbirane, kandi bisoza imiryango yo mu majyaruguru ishatse umwami, niyo mu majyepfo igumana n'uyu mwami Rehobowamu. Ibi rero byatewe n'iki? Abo mu majyaruguru bahuye n'ikibazo kiremereye cyane, basubira inyuma cyane, kandi banga Uwiteka mu buryo bugaragara kandi bukomeye, kugera ku rwego iby'Imana y'abasezerano byose batabishyize mu bikorwa, batangira kugabwaho ibitero n'Abashuri. Kuko ibyanditswe byabigaragaza ko Salomo yatanze muri 930 931 ni ibyanditswe byabigaragaza ko Salomo yatanze, ari nabwo hagiyeho n'umwami wasimbuye Salomo. Ibi rero byatumye ingoma y'Abisirayeli yo mu majyaruguru hari iby'igenda itokobwaho byo kumvira amabwiriza y'Uwiteka, maze Imana ibagaho ibitero. Icyo gihe mu bitero Abashuri babagabyeho byatumye nko muri hagati ya 720 hagati ya 722 niho Israheli yo mu majyaruguru yabaye nkishizeho burundu. Bisoza Abisirayeli b'amajyaruguru banyajwe n'Abashuri, abasigaye bibisigarira bari basigaye bagafata umukobwa w'Umwashuri bakamukingira umuhungu w'Umwisiraheli, bagafata umuhungu w'Umwisiraheli bakamukingira umukobwa w'Umwashuri. Barangije baragenda babatuza mu murwa bita Samariya. Ngaho Basamariya bakomoka hagati y'Abashuri n'Abisiraheli. Aba bantu babyaye hagati yabo, kuba Abashuri barakoze icyo kintu kwari kugira ngo bazimangatanye neza Abisiraheli burundu bashireho. Ngaha rero ahantu haturutse twari turimo ngo ni hehe haturuka Abanyasamariya? Nihe naho baturuka aho ngaho n'Abisiraheli, aho ngaho banze Uwiteka, banyagwa n'Abashuri. Abo babyaranye bitwa Abasamariya, ntibongeye kwitwa Abisiraheli ukundi.
ndashaka kuvuga ikintu cyabaye hagati y'abasigaye mu majyepfo n'abasigaye mu majyaruguru. Kubera kuntu abayuda bo mu majyepfo bangaga abo basamariya, cyangwa se bangaga abo bene wabo bagezweho n'izo ngorane, banganaga urunuka. Ubwo turi muri Yohana igice cya 4. Banganaga urunuka. Ngo amateka ya Bibiliya agaragaza yuko uyu umuyuda yabaga avuye guhaha, hakagira umusamariya umugira uruhande, igicucucucu cye kikanyura ku byo ahashye yarabimenaga. Najya mbanza mbumvisha urwango, yarabimenaga. Byari biri ku rwego ruteye agahinda, kandi ikibazo bari bene wabo. Ndimo ndabumvisha urwango abasamariya bari bafitanye n'abayuda. Oya, hari igihe umuntu aba afite urwango. Ni mwumva urwo rwango mubiremereze mu byumve. Yesu rero niyo mpamvu Bibiliya igaragaza ko Yesu yari umubwiriza utagira umupaka. Nta muyuda wabaga wemerewe kujya gukora ivuna muri Samariya. Bari baragiye bashyira isika n'urukuta ku buryo agakiza Imana yarasezeraniye isi yose, baragiye bagafungiranira iwabo mu nzu. Yesu rero kuza yagira ngo abanza gukora iyo mipaka yose. Niyo mpamvu agakiza kose gashingiye ku mupaka w'ahantu runaka, ako kaba gafite ikibazo, kaba karwaye. Hari abantu bakizwa bagashaka kuba abakirisitu kuko bari iwabo mu nzu. Ako ntabwo ari agakiza, ni uburwayi bafite. Ntabwo agakiza ari ahantu. Agakiza si ikibazo cy'akazi, agakiza si ikibazo cy'imodoka wagenzemo, agakiza si ikibazo cy'aho utuye. Agakiza iyo kari mu mutima w'umuntu, aho wamushyira hose, ntabwo ahindurwa n'ikirere arimo, kuko afite agakiza. Oya, hari abantu bafite agakiza karwaye, bati ngiye rwose buriyo ngiye mu isoko kubera ibintu bisakuza ngiye mpita nkavamo. Oya, nta gakiza ufite. Ako nta gakiza ufite. Ibyo ni ibintu wihimbyemo bizaguteza akaga, ahubwo bizakubuza kwakira agakiza. Hari igihe umuntu yicyaka bati ngiye rwose sosiyete mbamo buriya irabangamira, ngewe buriya. Oya, ako gakiza kameze nk'ibirahure niko Yesu yaje kugira ngo akureho, ahubwo yigisha abantu agakiza. Yesu yabaye mu isi abaho adakora icyaha, kandi abaho ibiri mu isi byose bimuhiga ngo bimugushe. Rero abayuda bari barashyize isika hagati yabo n'abanyasamariya, ariko Yesu yari umwigisha mwiza. Reka dusome igice cyo Yohana mwumve icyo bita kugwa mu rwobo. Turi bugende tubibona mu cyigisho imbere. Urwobo rw'amoko, ubusambanyi ndetse n'amadini. Ibi bintu uko ari bitatu birakomeye cyane. Utaguye muri kimwe agwa mu kindi, utaguye muri kimwe agwa mu kindi. Reka twumve icyo Yesu yakoze kugira ngo arokore uyu muntu. Reka mbabwire, Yesu aragukunda nshuti. Yesu aragukunda kugeza urwego n'ubwo ibyo bintu byarakubase. Yesu aracyagukunda. Ndashingira ko hari ikindi kintu ashingiyeho, ashingira ku rukundo agukunda. Yesu avugana n'umusamariya. Nuko umwami Yesu amenya yuko abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Icyakora Yesu ubwe se wabatizaga, ahubwo n'abigishwa be. Murongo wa 3. Nicyo cyatumye abi Yudaya agasubira i Galilaya, yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Haleluya. Ndagira ubabwire ko ryaje mu nababwire rikomeye cyane. Yesu yiyumvisha ko akeneye kunyura i Samariya. Ntabwo ingendo za Yesu ntabwo zahuzagurikaga. Niyo mpamvu atakoraga iteka ryose ajyaga ahantu yahateguye. Muri we yumvisha imbaraga ngo ci Samariya, nubwo hatari hemewe kujyayo. Ci Samariya kuko yari umuyuda, ariko Yesu ntabwo ko yagiraga. Yesu ntabwo ko yagiraga. Yaje gukora izo sika z'amoko. Mu wa 5. Nuko ageze mu mudugudu w'Isamariya witwa Sukara, bugufi igikingi Yakobo yahaye umwana we Yozefu. Kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane, apfa kwicara kuri iryo riba. Hari nk'isaha 6, hari mu saa 6. Icyo najya mu kiteho. Iyi saha muyitindeho. Saa 6. Ndaza kujya kuyigarukaho.
umusamariyakazi aza kuvoma, Yesu aramubwira ati mutuzi two kunywa. Kuki umusamariya yaje kuvoma saa sita? Bibiliya iratangaje. Impamvu amateka ya Bibiliya agaragaza ko mu burasirazuba bwo hagati nta bagore bajyaga kuvoma saa sita. Kubera iki? Habaga hariho izuba rikomeye cyane, byatumaga kandi bajyaga kuvoma kure, bakora urugendo cyane. Byatumaga rero abagore biha gahunda yo kujya kuvoma, bakagenda ari itsinda rigiye kuvoma. Uyu mugore ariko kubera ko yarazwiho ko yatwaye abagabo b'abandi kuko tubibone mu byanditswe byera, we nta mugore ushobora kuba yamuherekeza, kandi yaza kwigomwa ngo ajyane n'abandi bagore bari kumutera amabuye bakamutsinda ku iriba, kubera ibyaha yarazwiho byo gutwara abagabo b'abandi. Niyo mpamvu yafashe icyemezo, we amaze kwibonera ingorane afite n'ikibazo yifitemo mu mutima, afata icyemezo ati ngewe rero ntabwo mbasha kujyana n'abandi, nzajya afata icyemezo njya kuvoma igihe abandi baruhutse, nyine nzajya njya kuvoma. Nshuti ukunda ibi byigisho, hari ubwo kubera ibyaha byawe byaragukuye mu bantu waba wumva ko utaba umuntu w'Imana ngo bishoboke nk'uyu mugore, ariko Mose Yesu aragushaka. Ntabwo waciriweho iteka. Uyu mugore yafashe amanywa y'amahanga abagabo saa sita z'amanywa, yafata icyemezo cyo kujya kuvoma ku iriba. Yemera kugenda wenyine kubera ingeso yari yaramutandukanije n'abandi. Umwigisha wavuye mu ijuru, ndashima Imana ko ari kuri riba arindira uyu mugore. Ntabwo Yesu yicaye ku iriba mu kuri, nubwo yari ananiwe cyane kubera urugendo yakoze, arindiriye amazi y'uriya mugore. Oya, ahubwo yari afite amazi y'ubugingo ashaka guhura umugore. Byashoje bigenze biti, umusamariyakazi aza kuvoma muri ayo masaa sita bitemewe, yemera izuba riramutwika kubera ingeso ye. Hajya umuntu aba yarabaswe n'ibintu. Oya, hajya umuntu ashaka kubatwa n'itabi ku buryo agenda kunywa akava mu bantu tunagira nanduza. Hajya umuntu abatwa n'inzoga, oya, ku buryo zigenda neza ku buryo umuntu avuga ati ngewe rwose nibwo buzima mbamo. Ariko cyakubase cyose gufata icyemezo cyo gushaka agakiza, reka babwira agakiza nta mupaka. Niyo mpamvu inyigisho ya ni Kristo iteka ryose zihora zibwira abantu ngo gira ibyo ukora ubona agakiza. Iyo ni inyigisho irwaye. Umugore hari ikintu yakoze, umusamariyakazi aza kuvoma, Yesu aramubwira ati mutuzi two kunywa, kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya. Murongo wa 9, umusamariyakazi aramubaza ati, ndashaka kubabwira cya kintu gikomeye. Umusamariyakazi aramubaza ati, kuri umuyuda nka umusamariyakazi urasaba amazi ute? Urumva ko yangenga bitekerezo y'amoko uyu musamariya yaramusabitse. Bati none kuri uri kanaka kamera gutya ubundi bite byawe urasaba amazi nkande? Muvandimwe wowe ukunda ibyigisho, ushobora kubona hari ingorane runaka yatumye amoko ari yeza akicara ku mutima wawe. Ariko muri iki cyigisho Yesu ugira neza ibyo nabyo arabikize. Kuri umuyuda ukaba umusamariyakazi urasaba amazi nkande? Icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya. Simumva? Abayuda banenaga abasamariya kugera ku rwego rukomeye cyane. Ndashima Yesu, reka mubwire Yesu nta kimwanduza. Muri Luka 15 muzabisoma, bati dore wewe yegereza abanyabyaha. Yesu ntabwo yanduzwa n'ibyaha. Haleluya. Ndashima Imana, ntabwo Yesu yanduzwa n'ibyaha. Ntabwo Yesu ateye ubwoba n'abasamariya, nta n'ubwo afitanye ikibazo n'abayuda, nta n'ubwo afitanye ikibazo nawe, ahubwo yazanye agakiza kandi yaje gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Yesu icyo kibazo uyu musamariya yabajije ntabwo Yesu yigize kimusubiza. Yesu ntabwo afite umwanya w'amoko nshuti. Niyo mpamvu jugunya amoko, jugunya ubwo busambanyi, jugunya ngenga bitekerezo yawe y'amadini, agakiza kaje wawe. Uyu mugore wari ufite ibibazo biremereye birimo n'iby'amoko, Yesu ntabwo icyo kibazo nta mwanya gifitiye. Umva murongo wa 10, Yesu aramusubiza ati iyaba uzi impano y'Imana ukamenya no gusabya amazi wari we nawe umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Haleluya.
Yesu ni umugiraneza, azi ko abantu bahungabanye kubera izo mpamvu runaka, azi ko abantu bahungabanyijwe n'ibyaha bamazemo imyaka myinshi. Umuntu arareba ibyaha yakoze, akareba ibyaha bikiri mu mutima w'umutsira, akavuga ati ahari wenda ureka apfa kugira urwitwazo ntanga imbere y'Imana, Imana irabizi ko nanjye nta ruhare mbifitemo. Dore buri muntu wese mu rugero rwa Gikristo afite inzitwazo. Nshuti, hari ugushaka kandi hari uzanye impano y'ubugingo kugira ngo bwakire. Ntabwo ibintu bisaba ko ufite ubwenge buhambaye, ntabwo ibintu bisaba kubitekerezaho bikomeye cyane. Biragusaba ngo atura ibyaha byawe, bivuga mu mazina yose yombi, ucyumva urukundo rwaje mubimubwire bimuhisha. Reka twumve. Yesu atavuga ati rero ngenzanye amazi y'ubugingo, uwo urarushye uraremerewe, uyaba waruzi icyo nkuzaniye nshuti yanjye, iyo warusobanukira urukundo gukunda, ubu ntabwo niri kukuva imbere utasabye amazi y'ubugingo. Umurongo wa 11, undi ati databuja kudafite icyo uvomesha n'iriba rikaba rirerire, none mbese ye uruta sogokuruza Yakobo wadufukurira iriba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye. Ntumva ko umugore akirwaye, umugore aracyagaragaza uburwayi. Reka babwire, uyu mugore agomba kugaragaza uburwayi kugira ngo ati databuja ntufite icyo uvomesha. Ubundi ubwo urambuye gutyo yibeshye ko ari amazi muri riba. Yesu arimo avuga, yatangiye kugira amatsiko. Nshuti, ndagira ngo niba ufite mu mutima yo gushaka Imana no kuzajya mu ijuru, ubikuye ku mutima, ubu none wumva iki cyigisho, Yesu areta kugenderera kandi asiga guha ubugingo. Ufite uburenganzira bwo gufata ikibindi cyawe kirimo amoko, ufite uburenganzira bwo gufata ikibindi cyawe kirimo ubusambanyi, ufite uburenganzira bwo gufata ikibindi cyawe cyakojwe n'amadini ukagitaho Yesu agashyiramo ubuntu bukiza. Uyu mugore aracyafite ikibazo. Sogokuruza Yakobo nawe aya mazi yarayanyweye we n'abana, none wowe urazana ibintu byo kumva ngo urama amazi yakure. Umva umurongo ukurikiyeho. Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota. Haleluya. Ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukamo isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Haleluya. Mbega ikiganiro gitangaje. Yesu aramubwira ati nshuti yanjye, ibintu by'amoko bizashira, ibintu byose ntacyo bizamara, ibi bintu byose by'ubusambanyi ntacyo bizamara, ariko umuntu unywa amazi nzamuha azamurika isoko y'ubugingo. Munukurikiyeho, umugore atega amatwi, harimo icyo kiganiro. Ikiganiro cyabaye cyinshi. Ikibazo yari yaje kuvoma, yamaze kuvoma yibagiwe ko ari butahe, koko yaratangiye kubona icyaha kimuraje ishinga ari cyo kugira Kristo. Umurongo wa 15, umugore amubwira ati databuja mpa kuri ayo mazi ntazagira inyota. Nshuti, niba wifuza ubugingo buhoraho, niba wumva umutima wawe uri muniha, niba wumva muri wowe uvuga uti Mana nanjye sinshaka kubura ubugingo, uyu munsi bwaje kandi ucyumvira ijambo. Yesu yavuze amagambo muri Yohana ngo amagambo mbabwira niyo mwuka kandi nibwo bugingo. Iryo somo reka turisomere muri Yohana 8. Amagambo ari mu Yohana 8, mubanze mumve ikintu Yesu yavuze gikomeye. Umurongo wa 31. Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Nituguma mu ijambo ubu turimo, reka babwire, ubu tubumbuye ijambo ry'Imana, turimo dusoma iby'umusamariya, turimo turiga ijambo rya Kristo. Kandi ubushize twabonye amagambo aremereye yuko ari Yesu n'ijambo rye byose bifite ubushobozi bungana. Niba rero uhaye agaciro ijambo rya Kristo, iki kiganiro cy'umusamariya Yesu arimo agirana na Kristo, ahanditse umusamariya shyiramo izina ryawe niba ushaka ubugingo buhoraho. Ucyumva iki cyigisho, ahari umusamariya ushyiramo izina ryawe. Niba dusomye amoko ukabuti afite shyiramo ibigutsinda, niba dusomye ubusambanyi ukabuti afite shyiramo ibindi bigutsinda, kuko ibigutsinda si byo binsinda. Buri muntu afite umusaraba yikoreye. Niba dusomye ibibazo by'amadini wowe ukabuti afite shyiramo ibindi bigutsinda. Niba Yesu abajije ikibazo umusamariya ati ndashaka amazi y'ubugingo, subiza ahari umusamariya hasimbuza izina ryawe, turi busohoze ubonye ubugingo buhoraho. Nta kindi kintu bisaba. Yesu arimo kuganiriza mu ijambo rye, kandi ijambo rya Yesu na Yesu ni bamwe. Mbese ashaka ubugingo buhoraho, emerera ijambo, emerera ijambo nshuti. Nta kindi kintu cyera kiraba bigusaba, biragusaba kujyana kwemerera Yesu ku kiganiro gito. Yesu aramubwira ati
ubwo umugore ati noneho nanjye mana, ushaka kuvuga uti mana nkurikije amagambo y'umwigisha avuze, nkurikije amagambo tugana, nanjye ndumva ashaka ubugingo, nanjye ndi umunyabyaha nkura umusambanyi, nanjye ndumva mfashijwe. Hari amagambo akurikiye Yesu agiye kwita kubwira. Haleluya. Hari amagambo Yesu agiye kukubwira ni ayahe? Aya magambo yavuzwe n'umugore, kandi uyu mugore ni umusamariya. Ndagira ngo amagambo umusamariya yavuze nawe babivuga muri kano ka mwanya, kandi turasoza ubonye ubugingo. Ndifuza ko iki cyigisho gisoza abantu bose bagiteze amatwi babonye ubugingo buhoraho. Haleluya. Kandi sinifuza kubona umwana wo kurimbuka. Ndifuza ko we nanjye twakwakira akagakiza. Nshuti, ni amahirwe dufite Imana iduhaye yo kumvira ijambo. Umugore ambwira ati databuja makuru ayo mazi ntazagira inyota, kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Reka mabwire, ibyaha hari igihe bibata umuntu. Niki wazankurira ngo nkure muri ubu bata bw'ibyaha byanjye koko biri kure? Biragaragaza ngo mu byaha harimo twavukiye. Hari amagambo Yesu yamubwiye nshaka kugira ngo utangirane nayo. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Yesu yatangiye kuganira ikiganiro asubiza mu mibereho y'uyu mugore. Murongo wa 17 umugore amusubiza ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5, n'ubu ufite ubu si uwawe. Ibyo byo bivuze ukuri. Ndajya mumva aya magambo. Yesu asoma ibi mu mibereho yacu. Mu bifuzo byose turi yareba amagambo baranditse ngo yahise atangira gufata igitabo cy'imibereho y'uriya mugore, atangira kukirambura urupapuro ku rundi, asoma iby'uriya mugore neza, kandi abikora bimusomera imbere ye. Ahari umugore washyira izina ryawe, Yesu arakuzi, kandi arimo arashaka kurondora ibiri mu mibereho yawe byose kugira bigaragaze nk'ibyambaye ubusa, kugira ngo aguhe amazi y'ubugingo. Mbega umunezero. Hari undi mugore muzasoma muri Yohana 8, nawe byamugendekeye nk'uko, bamwita Mariya. Uyu Mariya we yarafashwe, ariko afatwa hari misiyo abayuda bafite kugira ngo bagerageze Kristo, bashakisha uburyo ki bamufata ngo bazamwice. Birangira bamuzanye bamujugunya hagati aho. Yesu arimo yigisha. Barangije bamaze ikibazo gikomeye cyane. Bati amategeko yemera ko umuntu wafashwe asambana aterwa amabuye. Ndimo ndabereka urukundo rwa Yesu. Reka babwire, imimerere ya Yesu kuva atangiye kubwiza kugeza ageze mu ijuru, nta muntu n'umwe yiza aciraho iteka. Umva ubutumwa bwiza, ni imbaraga yose ihesha uwizeye wese agakiza, ikamuzura. Twabonye icyiciro cy'abapfu 3 n'abari barapfuye bakanuka, harimo ba Lazaro yarabazuye. Wese rero ajya ku rwego kuba ugihumeka. Reka babwire, umuntu wese ugihumeka ntabwo Yesu agucireho iteka. Wowe ubwawe wakwibuza ubugingo, ariko Lazaro wajugaga inyo, mushike y'ubugabo ati hoye aranuka nimufunge. Yesu ati ntimuhumure, ntabwo Yesu aterwa ubwoba n'abanutse n'abarabazura. Uyu Mariya ngigiye yarahagaze imbere ya Yesu, abayuda bari barakaye, ntabwo bari bamuzanye kubw'impuhwe kugira ngo bamugirire imbabazi. Amategeko y'abayuda ni Bibiliya neza avuga yuko umuntu afashwe asambana agomba kuzana n'uwo basambananye nyina we. Ikibazo kuki bari bazanye Mariya, kuki batari bazanye umugabo wamusambanyije? Bari baje kumugerageza. Haleluya. Ariko yari inzira nziza kugira ngo abadayimoni b'ubusambanyi bari muri Mariya bamuvemo byiteka. Cyari igihe cyo kugira ngo Yesu atange agakiza. Nta munya bikababwira Bibiliya yose dusoma ubutumwa buno ko Yesu yabwanditswe na Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana. Nta hantu Yesu yigize acira hiteka umunyabyaha. Ntaho. Kandi umunyabyaha wese wageze imbere Yesu ashaka agakiza yaragacyuye. Ndifuza yuko iki cyisho kirangira nawe ubonye ubugingo. Yesu yanabwo yanditse hasi, yandika inyandiko idasanzwe. Arangije abayuda bararakara bati kudafata umwanzuro. Uwarebyemo muri iyo nyandiko wese ngo yabuhishukirwaga ibyaha yakoze, kandi akahita abona ko mu ruhare rwo kugira ngo Mariya bamusambanye nabo abo ngabo nabo babigizemo uruhare. Uwo munyabyaha w'impezamajyo Mariya wari uri aho ngaho urindiriye gucirwaho iteka, igihe Yesu avuga ati utakoze icyaha mutera ibuye, ngo yarindiriye ngo amagambo ye kubera guhahamuka n'icyaha yakoze, ngo yumvishe Yesu avuze ngo ngaho ni mu mutera amabuye. Ariko igihe yararindiriye ko ibuye rimugoho rya mbere yararibuze,
kuko imbabazi za Yesu zahageze. Nshuti, hari imbabazi za Yesu zidashaka guciraho iteka. Hari umuntu bwa Yesu ukuzanira agakiza, kandi ako gakiza ni akiteka ryose. Ufite uburenganzira bwo kugumana umutima wawe, kandi ufite uburenganzira bwo guhinduka bya burundu biturutse ku bushake bwawe. Byashoje Saba ati mugore, ba bandi bakoregaga bari hehe? Arahindukira arababura. Haleluya. Ati ntabwo databuja, nanjye singucireho iteka. Imbabazi z'Imana ziragushakana umwete, nawe byiteho nshuti. Ntabwo wakora ibyaha kurenza Mariya. Ntabwo wakora ibyaha kurenza aho umugore wajyaga kuvoma, ahunze abandi bagore bagenzi be, yari yaratwaye abagabo babandi. N'uwo bari bararanye iryo joro ntabwo yari umuturanyi yari yajyanye. Niba yari afite ikibazo gikomeye cyane, avuga ati bambonye hari bamerera nabi. Reka twumve. Yesu aramubwira tuvuze ukuri kuko dafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'ufite ubusu wawe, ibyo ubivuze ukuri. Umugore aramubwira ati databuja menye yuko uri umuhanuzi. Basokuruza bacu basenyeraga kuri uyu musozi. Umvazanye n'ingenga bitekerezo ya kabiri. Iya mbere yabanje kuzana iyamoko. Yesu aramwihorera kuko Yesu aratuzi ko ariho twavukiye, azi ko ariko twokojwe, azi ko ariyo mimerere yacu. Iya kabiri rero mbi cyane ni amadini. Umuntu ari hano cyati idini yanjye nifite ukuri, unati idini yanjye nifite ukuri. Reka babwire, ntabwo Yesu yaje gushaka idini. Yesu yaje gushaka icyazimiye. Intama yazimiye rero nkahitari iri mu madini, kakiboneka itari no mu madini. Maze amagambo akomeye cyane. Umugore amubwira ati databuja menye yuko uri umuhanuzi. Basokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi, namwe mukagira ngo Yerusalemu no hakwire gusengerwa. Iyi ni intambara ikomeye cyane Satani yagabye mu bantu. Wego iwacu twere dusenga ngo bikumvikana, iwacu no hari mwuka wera. Wakwitonze. Yesu mu bisubizo yatanze muri iki cyigisho yagaragaje ko neza nta kibazo afitanye n'abantu, nta nubwo yigize asubiza iki kibazo. Mu bintu Yesu yabajijwe n'uwo mugore byose by'amafuti gusa nta kimwe yigize asubiza. Uretse umve ko Yesu yamushubije. Ikibazo cy'amoko Yesu ntiyagishubije, ikibazo cy'amadini Yesu ntiyagishubije. Kubera iki? Si cyo cyamuzanye. Byo bifite rwo babirwana bidafite umumaro, ariko Yesu we atanga igifite umumaro. Umurongo ukurikiyeho, Yesu aramubwira ati mugore nyizera. Byo ngibyo yarabyirengagije. Igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu. Igihe kizaza ubwo abantu batazabasengera data kuri uyu musozi cyangwa se Yerusalemu, none se bazaba bamusengera hehe? Umurongo ukurikiyeho, dore mwebweho musenga icyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. Iki ni ukuri. Iki ni ukuri, agakiza kava mu Bayuda. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basenga data mu kuri no mu mwuka, kuko data ashaka ko bene abo ari bamusenga. Haleluya. Uyu mugore bamugamagambo aremere cyane, kandi nawe uyu munsi niyo ubwe wananye niyo mbwiwe. Imana ntabwo ikeneye abasengera mu madini ariko badahinduka, ikeneye abasenga data mu kuri no mu mwuka. Nshuti, witerwa kutagira idini. Ndabizi neza ko abanyamadini ushobora kuba baraguhutaje. Ushobora kuba waracyuka kugakora ngo uri mu bikurenza abandi. Uyu munsi hari umukiza wamanutse ari kwiriba, arimo akubwira ati igihe kiraje ngo abasenga basenge mu kuri no mu mwuka nabo babona agakiza. Ndifuza ko ibyabaye kuri uyu mugore bwose n'ikiganiro cyabayeho, uyu munsi iki kiganiro cyongeye kwimurwa kikajya mu mutima wawe. Imana n'umwuka, n'abayisenga bakwiye kwisenga ngira mu kuri no mu mwuka. Umugore amubwira ati nzi yuko Mesiya azaza, ari we witwa Kristo, kandi ubwo azaza azatubwira byose. Haleluya. Umugore noneho atangira kumva ariko n'ubuvuga ibintu bikomeye, ariko ndabizi Mesiya azaza. Uyu murongo abantu bazi ko Yesu azaza, ndabizi. Amadini yewe yirirwa bivuga, ariko ikibazo ni ugusobanukirwa ngo mbese Mesiya naramuka ajura mvura bujya mu ijuru. Ndabizi neza ko Mesiya azaza rwose, ibi birasobanutse. Uyu mugore yari atangiye kugira inzara. Abantu bigishwe ko isi zarangira, abantu bigishwe ko yewe Yesu azagaruka, ariko gusa na Yesu bavuga niho bitandukaniye. Bati Yesu azaza byabaye nk'indirimbo, ariko kugira imico ya Kristo biragoye. Reka mbasomere ikintu umugore Yesu yamukoreye. Yesu aramubwira ati ninjye tuvugana. Haleluya. Uyu munsi nubumbura ijambo ry'Imana umenye ko uri muvugana na Kristo. Ukurikije iki cyigisho urimo uravugana na Yesu, kuko ati niwe muvugana.
birasaba iki se? 27. Uwo mwanya abigishwa be baraza batangazwa nuko avugana n'uwo mugore, ariko ntihagira umubaza uti urashaka iki, cyangwa se ati niki gitumye uvugana nawe. Nuko uwo mugore, umurongo wa 28, nuko uwo mugore asiga ikibindi cye. Aha ni ushaka ko ruzingira muhumve. Nuko uwo mugore asiga ikibindi cye. Ikibazo haryo ubwo abo twatanganye iki cyigisho, ubwo ikibindi ese cyari kirimo iki? Yamanukanye kwiriba ikibindi kirimo amoko n'amacakubiri, twabisomye hejuru, kirimo ibibazo bidashira, kirimo ingorane y'ubusambanyi. Ibyo byose yarabimanukanye azabyikoreye. Ikiganiro yagiranye na Kristo bivuga ngo nzi ko Mesiya azaza kandi nuzadutura imitwaro n'imiruho twikoreye. Reka babwire, isi irarushye. Abantu bakeneye kubwirwa y'amagambo Yesu yavuze muri Matayo. Reka nyabasomere mwumve amagambo abantu bakeneye kubwirwa. Isi irarushye. Mbese kuri iki cyigisho urumva urushye? Hari icyo Yesu ashaka kukubwira muri Matayo 11 umurongo wa 27. Haranditswe ngo byose nabihawe na Data, kandi nta uzi umwana w'Imana keretse se, kandi nta uzi se keretse umwana w'Imana, n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha. Nagira ngo mubyumve ko uyu mugore agiranye ikiganiro na Mesiya, ariko ati nzi neza ko Mesiya azaza. Nubwo ndi muri ubu burushyi bw'ubusambanyi, nubwo ndi muri ubu burushyi hari bw'amoko, nubwo ndi muri ubu burushyi bw'amadini nagumye kwirwana no kwishakashakira, ariko ndabizi Mesiya azaza azankiza. Yesu ati ninjye muvugana. Haleluya. Uyu munsi Yesu niwe ashaka kumuvugana. Wishaka kugira umuntu n'umushyira imbere yawe na Mesiya, hirya umubwiriza oya rwose, hirya pastor wawe oya rwose, nta cyitegererezo dufite muri abo bose baguturuwe muri amutwaro ufite keretse Mesiya. Kandi Yesu afite ubushake bwo kwimenyesha. Shuti, hari ubwo iki cyigisho cyaba kigendereye wewe wenyine ngo kigukure mu burushyi bw'ibyaha umazemo igihe kirekire, umvijwe ryewe niwe muvugana. Munokurikiyeho 28. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Yesu ashimwe. Yemwe abarushye, ese uruhijwe n'ibyaha umazemo imyaka n'imyandiko? Yesu arashaka kukuruhura shuti. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigiro kuko ndi umugwaneza kandi uroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanyu utaremereye. Yesu ashimwe cyane. Shima Yesu cyane, umutwaro nturemereye. Uyu mutwaro Yesu avuga ni gukiranuka. Gukiranuka Kristo ashaka gushyira mu bugingo bwacu ntabwo kuremereye. Niyo mpamvu uyu mugore yamanukanye agahinda ko kujya kuva mu masaha atemewe, amanuka agahinda k'imitwaro y'ibyaha yari afite mu mutima we, aza atari bwumve neza ikiri bumubeho. Ariko byashoje Yesu amubwira ati inshuti yanjye ni Mesiya muvugana. Umurongo ukurikiyeho, nuko umugore asiga ikibindi cye aragenda ajya mu mudugudu abwira abantu ati nimuze murebe umuntu umbwiye ibyo nakoze byose, murebe ahari ko ari Kristo. Umurongo wa 30. Bava mu mudugudu ngo baze ahari. Ndashaka kubabwira ibintu bikomeye cyane kuri uyu murongo. Uyu mugore amaze kuguranirwa ibibindi by'amazi n'ibibindi byose yari yikoreye byabuvunaga, yahise abona ku mutwaro utaremereye, yahagurutse ajya mu mudugudu. Reka babaze, aba bagore ntigize barareka ngo bajyane kuvoma, ariko ndashimana kuko yabonye agakiza, yagiye kubararika ngo bajye gushaka amazi y'ubugingo. Umva insanganyamatsiko y'umuntu wakira agakiza. Ntawe umutuma kujya kubwiriza. Ntabwo Yesu yabwiye n'umugore ngo ajya kubwiriza, ariko yarije avuga ati hari abagore harana n'abatwariye abagabo, reka njye kubahiga. Ararika abantu mu mudugudu, ntabwo reka mbabwiriza. Iki kintu nzajya kuvuga ko cyateje akaga cyane. Ntabwo uyu mugore yabwiye abantu ngo nimuze mbereka ahantu bajyana hiherereye mbabwire iby'umukiza nkoreye, ngo narangiza avuga ati abigenjeje cyane nanjye ndashaka kubagendereza uko ngenjereje. Oya, siko dusomye. Cyo ndagisubiramo. Ntabwo uyu mugore yigize abwira hari wenda agabwire abantu bo mu mudugudu ati nimuze ndashaka kubaha agakizo ya Yesu ufite kuntu yakashyizemo nanjye ndashaka ko nanjye bigenze uko nanjye yabinkoreye. Hari ikibazo abantu bafite uyu munsi wa none. Inzira y'Imana iruta ubuhamya bwacu. Iki kintu cyane kukimenya. Inzira y'Imana yabayeho tutarabaho, kandi nitunapfa tuzapfa inzira y'Imana igumye ibiriho. Mu cyumba twebwe
nubwo tutarabaho hariho inzira y'Imana, hari abayinyuzemo tutaravuka, ariko uyu munsi hari inyigisho ya Kristo cyangwa se inyigisho irwaye. Abantu bifuza kujya kuko abantu bajya mu ijuru ariko byagenze nk'uko babyifuza. Icyo ni ikinyoma. None se nkubaze, ko n'ubu ufite icyo cyifuzo none hawo ufite imyaka itarenga 70 ingahe, Baburahamu bari abantu b'Imana baciye mu nzira nk'iyawe. Ubwo se bisobanuye ko nabo bazabanza kuzuka ukabanza ukababwira aho bazanyura? Oya. Inzira y'Imana ni inzira itangaje kandi Imana yayiteguye kera, yayiteguye tutarabaho. Igitegura umunyabyaha. Kirazira kikaziririzwa gushyiraho formulire cyangwa se gushyiraho ko inzira igendwamo, kuko Imana niyo yateguye iyo nzira. Wowe icyo umugore yakoze ni ikintu gitangaje. Yarangiye abantu ati nimuze mujye kureba umuntu ubwiye ibyo nakoze byose murebe ko ari Mesiya. Kandi yara ikibazo ko yakize ikibazo ngo murebe ko ari Mesiya, yarawe ko ari Mesiya ntiyaramubwiye ngo ninjye muvugana. Yaramaze kumenya ko Mesiya bari baho, yarazi ko ari we, ariko yirinze kubwira abantu ngo mbonye Mesiya muze bajyane mubereko nimugende namwe mugerageze murebe ko uyu muntu ari Mesiya. Babwiriza bantu b'Imana, nimwereke abantu Kristo kandi bagende bamugereho. Nimwohere n'upfuka mugasenga ukabwira Imana ati ndashaka kunyihishura mu ijambo ryawe, ni ukuri kose uzabona ubugingo. Ndakubwizwa nuwaye honyine utazanayobera. Uyu mugore yahise atangira amavuna. Reka babase twanditse ngo hari ibintu yasomye bindi, yatangiye amavuna umwanya, atangira kujya kubwiriza, ararika abantu bava mu mudugudu ngo baze hari, batarahagera abigishwa be baramwinginga bati mwigisha akira ufungure. Arabwira ati mfite ibyo kurya mutazi. Nusome iki gice cyose muzasanga ko abantu baraje bemera ubuhamya bw'uyu mugore, bati mpa si ubuhamya bw'uyu mugore yatubwiye, si byatubwiye gusa, natwe ubwacu twamwiboneye. Yesu ahantu yarahasibira ahamara iminsi. Ikibazo Korali Samariya ntibyari byemewe. Wifuza byose hari amagambo make ngira ngo dusome turebe iby'uno mugore tunasorezaho ku cyigisho bita ngo kwiriba rya Yakobo. Amagambo akomeye cyane. Abayuda n'Abanyasamariya banganaga urunuka kugeza naho birinda uko bishoboka kose kugira ibyo bafatanya. Ari amagambo natanye mbabwira. Banganaga icyo bita urunuka ubwo muzi cyari byari by'ikurwa urunuka. Guhahira n'Abanyasamariya igihe bibaye ngombwa byari byemewe n'abigisha amategeko ba Rabi, ariko mu yindi mibanire rusange ntibyari byemewe. Ikibazo kinda cyagezweho bati tujye dupfa guhahirana ho nta kibazo, ariko ibindi byose hoye ntibyemewe. Umuyuda ntiyari yemerewe kuguza Umunyasamariya cyangwa ngo yakire impano ye, cyangwa ngo amuhe agasate k'umugati cyangwa igikombe cy'amazi. Ntabwo byari byemewe mu mategeko y'Abayuda. Abigishwa mu kujya kugura ibyo kurya ntabwo bari banyuranyije n'amategeko y'igihugu, ariko ntibabashaga gukora ibirenze ibyo. Gusaba Umunyasamariya ko hari icyo yagufasha cyangwa ngo mu bundi buryo ugira icyo wabafasha ntibyabashaga kwinjira ndetse no mu bitekerezo by'abigishwa ba Yesu. Aha rero murumva ikintu gikomeye cyari gihari. Uriya Munyasamariya kwima Yesu kumwima amazi ni ibintu bikomeye, kandi byari biri mu masezerano y'Abayuda n'Abanyasamariya bari barashyize atari mu byanditswe byera. Hari abantu bafite ukuntu bashyiraho amategeko yabo batasomye mu byanditswe. Yesu rero ngo atangira gushaka ikiganiro hagati y'uwo mugore nawe, koko umugore yameze nk'umuntu udashaka ko baganira, kandi kugira ngo Yesu agwa agakiza atangira kuganira, kwereka ukuntu yakugire neza, ukuntu yakurinze cya gihe utakuri hahandi, igihe ibibazo byari bikwishe, ese ntiwanyemerera nkaguha n'amahoro y'umutima. Ibi byose naho Yesu ahera atangira kuganiriza umuntu. Baranditse ngo iki kugira ngo Yesu agere ku cyo yifuzaga? Baranditse ngo ku ipaje yaho 114 ngo kandi ahishura ubugingo icyo bukeneye, ategereje guhaza iyo nzara n'inyota. Ubushobozi bw'abantu no kubiringira ntibizagira icyo bigeraho. Ibigega by'amazi bizakama, amariba azuma, ariko Umukiza wacu ni isoko idakama. Tubasha kunywa tukongera tukanywa, kandi tugahora niteka isoko idakama.
uwo Kristo atuyemo ahorana muri we isoko y'imigisha, isoko y'amazi adudubiza kugera ku bugingo buhoraho. Haleluya. Mbega umuntu Yesu atuyemo. Nshuti, wari uzi ko utuye muri Yesu? Umwana cyitwa ngo gutura muri Kristo ubutangiye imibereho yo kuba mu ijuru. Ibi bintu biratangaje. Umuntu atura muri Yesu akaburara, umuntu atura muri Yesu akambara ibirenge, umuntu atura muri Yesu afite ubuzima buciye bugufi, akaba afite umunezero urutu abantu bagenda mu mavewuti bafite amayetaje agerekeranye. Uwo ni umunezero wandikwa mu byanditswe byera, nta handi hantu wawukura. Pasitoro ntiyawuguha, mama we ntiyawuguha. Oya, hari iminani mu isi duhabwa n'ababyeyi, ariko uwo munani utangwa n'Imana. Ni w'Umyasamariya yari akeneye ngo akurwe biriya bintu byose biba byarabwatse umutima we, kandi uyu munsi wa none ni ukeneye, nanjye niwo nkeneye. Barandika ngo isoko idudubiza kugeza ku bugingo buhoraho, ni muri iyo soko abasha kuvomamo imbaraga n'ubuntu buhagije ku byo akennye byose. Barandika ngo mu kanya gato Yesu ahindura ikiganiro. Mbere y'uko uyu muntu yakiriye impano yifuzaga guhabwa, agomba kubanza kwereka icyaha cye n'umucunguzi we. Mbere y'uko Yesu atanga iyi impano mu mutima w'umuntu wese, ugomba kuba gusobanukirwa ko wakoze icyaha, ukwereka ibyaha byawe. Iyi ni inshingano ya Kristo, niwe ubikora. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Umugore aramubwira ati nta mugabo mfite. Uyu mugore yibwiye ko icyo gisubizo gihita gihagarika ibibazo biganisha muri icyo cyerekezo, ariko Umukiza arakomeza agira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'ufite ubusu wawe. Ibyo bivuze ukuri. Amagambo akomesha kugira ngo dusome. Umugore abyumvise ahinda umushyitsi. Ibaze, ahinda umushyitsi. Ikiganza kidasanzwe cyari gitangiye guhindura impapuro zanditsweho amateka y'imibereho ye. Ibyo yibwiraga ko ari ibanga rye byari bishyizwe ku mugaragaro. Ndagira mbeka ko Yesu azi ibyawe kandi agira ibanga. Haleluya. Azi ibyawe kandi agira ibanga. Iyo muri kumwe mwiherereye uri mu byanditswe byera, arakuronda kuko ati warakosheje ariko ndakubabara kandi muzabimenye. Yesu agira ibanga. Umugore abyumvise ahinda umushyitsi. Ikiganza kidasanzwe cyari gitangiye guhindura impapuro zanditseho amateka y'imibereho ye. Ibyo yibwiraga ko ari ibanga rye byari bishyizwe ku mugaragaro. Uyu ninde wabasha gusoma amabanga y'ubuzima bwe? Ati Simana, uyu muntu nzi mena kakageni n'uwahe koko? Muri we hinjiyemo ibitekerezo by'ubuzima bw'iteka ryose. Iby'urubanza ruzaza, ubwo ibihishwe byose bizashyirwa ku mugaragaro. Muri uwo mucyo ibitekerezo bye birakanguka. Haleluya. Reka babwire, niba umwuka wera kweretse ibyaha byawe, niba habonetse ikidasanzwe ku buzima bwawe, kuba hari inkomyi akakubwira ngo nyamara uzarimbuka, ayo ni amahirwe yo kwakira ubugingo buhoraho. Fata icyemezo uyu mwanya, ubwira Imana ati nanjye ndatsinzwe, mbaye nk'uriya mugore kandi nemeye ibyaha byanjye, hitamo ubugingo buhoraho. Uyu mugore ntabwo umwanya se ashaka kwitemera iby'agakiza, ahubwo Yesu ashatse guhangana. Ngo yashaka kuzamura ibitekerezo by'abamwumvaga ko ngo birenga imihango hamwe n'ibibazo byo guhangana. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye, ubwo abasenga by'ukuri basenga Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abari bo bamusenga. Imana ni umwuka, n'abasenga bakwiye kuyisenga mu mwuka no mu kuri. Ibi Yesu ashatse kwerekana ati igihe kiraje ubwo abantu batazabadishakira Yesu ahantu runaka, batavuga mu nsengero, batavuga wenda ahantu runaka, ahubwo abasenga Imana by'ukuri bayisenga mu kuri no mu mwuka. Aba ngaba nibo bagize itorero ry'Imana, bari ahantu hose kandi baboneka ahantu hose. Nabahe? Nabemere kujyana ikiganiro n'Umukiza bagahabwa amazi y'ubugingo. Muvandimwe, birashoboka yuko uyu munsi waba ugize amahirwe yo kumvira ijambo bwa mbere. Aya ni amahirwe Imana ibiguhaye. Ati nshuti yanjye, iki kiganiro kukigirana na Kristo biraguha ibyiringiro, kandi n'ibyiringiro bitari bibi, ni ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Dusoza, hari amagambo ngira ngo some muri iki cyigisho, ni kiza cyane kandi nakibatuye. Nuko umugore, reka babwire, nimufatiye filime, murebe umugore amanukanye ikibindi saa 6, nimumurebe arimo agirana ikiganiro na Kristo, nimumurebe ahindukiye noneho yikoreye ikibindi twasomye muri Matayo kidateye impungenge kandi kitamuremereye, ajya kubwira abantu ati ajyana inkuru y'agakiza. Mbega umunezero. Ese hari we n'umugabo bari barabasambanye, yaba yaramubwiye nawe inkuru nziza? Yego rwose. Nimumurebe yasize umusambane mu nzu, asubiye none hajya amushyiriye agakiza.
ubaye iki nonaha ugiye ku iriba uzi ubaye ibiki. Uyu munsi bye byahita bihinduka. Ubu tuvugana ushobora kumvira ijambo ari ubwa mbere, amateka yakahita ahindukira mu mwanya. Amahirwe ni wowe yafite mu biganza. Kwemera ubuntu buraguhindura. Amagambo asoza ari hakurya ku ipaji 119. Baranditse ngo Abasamariya bizera ko Mesiya yari kuza nk'umucunguzi utari w'Abayuda gusa. Haleluya. Bari barabyize. Ntabwo uyu Mesiya tuvuga ari w'abantu runaka, ahubwo ari uw'isi yose. Mwuka Wera avugira muri Mose yaramuhanuye ko ari umuhanuzi uzakomoka ku Mana. Binyuze muri Yakobo byari byaravuze ko amahanga yose azakoranira kuri we. Kandi binyuze muri Aburahamu ngo muri bo amahanga yose yo ku isi nimwe azerwa umugisha. Kubera ko Abayuda bari barasobanuye nabi iby'umuhanuzi wa nyuma, bitenyega kuza kwa Yesu kwa mbere n'icyubahiro cyo kuza kwa kabiri. Byari byarateye Abasamariya kwanga inyandiko zera zose uretse izanditswe na Mose gusa. Ndasubikira. Imana tugire neza. Abasamariya kubera Abayuda bigishe nabi umuhanuzi, abantu bigishe nabi bya Yesu, ngo Yesu bigira ukuri ukuntu bamwigisha. Reka mbabwire nshuti, kwemera icyaha cyawe, kugira urwo buntu Mwuka Wera akakuganiriza ko ati uri umunyabyaha, ufite umugisha wo kubona ubugingo buhoraho. Imana tugire neza. Kandi ubuntu bukiza. N'iki kiganiro sajye nyumusamara uyu munsi nawe mukigirane, kandi umutsozanye ubonye ubugingo buhoraho. Amateka yawe mabi y'ibyaha byawe byose ubisige kwiriba, ubisige ku birenge bya Yesu, aguha ikibindi cyuzuye ubuntu bwa Kristo. Ibyo nibyo mbasabira, nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Amen. Reka dushire Imana. Mwami Yesu udaciteka, turagushimye. Umusamariya yaje ari mpezamajyo, ntabwo yaje afite gahunda yo kwakira agakiza, yaje yigendera gusa. Ariko hageze ko uri umugira neza, asanga uhicaye kandi umutegereje. Ndashima neza ko urugendo rwawe rwose rwari rufitiye agakiza umwana w'umuntu, kandi gushimiye neza ko niba ibyigisho byose bifitiye umurongo mwiza umwana w'umuntu kugira ngo bimuhe agakiza. Twemere inama uduha, kandi kubw'ijambo ryawe tugumye kugundira amasezerano yawe, kandi nidutsindwe udutsindishirize, uduhe ikibindi cyuzuye ubugingo buhoraho, uduhe kukuvomaho by'ukuri mu izina rya Yesu. Amen. Thank you.